Yesu nashimwe cyane bwoko bw'Imana, nanone ngiye kubasuhuza mbifuriza ngo amahoro y'Imana akomeze abane namwe. Twongeye gushimira Imana iduhaye uyu mwanya mwiza wo kongera kumva ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo butambuka mu kiganiro hari ibyiringiro. Ni ikiganiro byizweho nanjye Ineza John. Dushimira Imana iduhaye uyu mwanya mwiza w'umugisha wo kongera kuba imbere yo kumva ijambo ryayo. Ni umugisha twongeye kugirirwa Uwiteka na biherwa icyubahiro. Reka tubanze dusenge hanyuma tujye tuganira ijambo ry'Imana. Mana yacu kandi mubyeyi mwiza, byiringiro bizima bidakoze isoni, tugushimiye ineza yawe n'imigambi yawe myiza itarondoreka Mana, igaragara ku buzima bwacu uko bwije n'uko bukeye mwami. Kandi tugushimiye n'umwe twongeye kubona kwibere kugira ngo twumve ijambo ryawe. Ntacyo twatanze ubwo n'ubuntu mbawe twongeye kugirirwa mukuzi mwiza. Reka muri kano kanya twongere duhe gukira imbere biciye mu ijambo ryawe, hanyuma nanjye reka mpinduke igikoresho cyawe mu izina rya Yesu Kristo, ndetse igikoresho cy'umumaro kandi gikoreshwa iby'icyubahiro mukuzi mwiza, hanyuma uzongere ugandize ubwoko bwawe. Urakoze rero, ngaho shimwa kandi uhimbazwe muri byose, ni mu izina rya Yesu Kristo senze nizeye, amen. Kanongere mbahe ikaze muri kino kiganiro. Reka dusome ijambo ry'Imana riboneka mu rwandiko rwa Yakobo. Turaza kuba dusoma ibice bitanu, dusome muri murongo wa 16. Haranditse ngo mwaturirane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe. Umurongo shaka tuganeho cyane nuvuga ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Imana yacu nishimwe kandi nihabwe icyubahiro. N'ubundi kugira ijambo duhaye muri kano kanya, turimo turasoza cyangwa se dusoje ihame rya mbere rivuga gusenga. Twarimo tuganira ku mahame cyangwa se turimo turaganira ku mahame arindwi agenga umukristo. Rero twari tumaze tuganira ku ihame ryitwa gusenga, turabisoje tuvuga ku ijambo rivuga ngo gusenga cyangwa se gusengana umwete. Imana yacu nihabwe icyubahiro. Ni ukuvuga ngo gusenga k'umukristo wese agomba kuba ari umukristo usenga ariko agasenga ashyizeho umwete. Ntabwo ari ugusenga mu gihe runaka, ahubwo ukwiye cyangwa se nkwiye gusengana umwete mu gihe cyose ndimo senga Imana, mu gihe cyose nshaka Imana cyangwa se mu gihe cyose ndi imbere y'Imana ngomba gusenga senganye umwete. Imana yacu nishimwe. Hari igihe tujya tugira nk'ibyifuzo ugasanga usengeye icyifuzo wenda kibonye kibaye nk'aho gitinze gusubizwa ugahita ukirambika, ariko biba ntabwo ari kutubwira ngo biravuze ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro ngo cyane cyane iyasenganye umwete. Imana yacu nishimwe cyane. Byatinda ugakomeza ugasenga, byatebuka ugakomeza gusenga Imana, kuko nibwo gusenga kwawe kubasha kugira umumaro. Imana yacu nishimwe. Rero gusenga ntabwo dukwiye gusenga mu gihe runaka ngo ikindi gihe tubyihorere, ahubwo dukwiye kurushaho kwegera Imana, kurushaho gusabana n'Imana, kurushaho kwegera Data wa twese, kurushaho kuba imbere yiwe, hanyuma kandi tukagira umwete wo gusenga. Imana yacu nishimwe cyane. Ntidusenge kubera yuko hari ikintu runaka dukeneye ku Mana, ahubwo n'igihe cyose twumva yuko dutuje cyangwa se twumva turi amahoro, ntibitubuze kuza imbere y'Imana kugira ngo dusenge Imana, dusabane nayo. Tumaze iminsi tuvuga yuko gusenga ari ubuzima ku mukristo, kandi ariho umuntu abasha kumenyera amakuru menshi, ndetse gusenga ni nabwo ubuzima ku mukristo. Bituma ubasha gukura, bituma ubasha kwakira andi makuru, bituma ubasha kumenya ikimana gushakaho, ndetse nawe ubwawe ubasha kugira irindi yishyurwa iyo ukomeje gusenga cyangwa se iyo ukomeje kuba imbere y'Imana. Imana yacu nishimwe kandi nihabwe icyubahiro. Rero dusomye ijambo ryiza riratubwira ngo uyu murongo wa 15 uvuga ngo mwaturirane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe. Ariko ahantu numva twatinda cyane navuga ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi, ni ukuvuga ngo ushobora gusenga ariko utasengana umwete, utasenga ukiranutse, ntibigire ikintu bimara. Ariko hano biratubwiye ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro. Ugusenga k'umukiranutsi hari igihe kujya kugira umumaro, ni igihe yasenganye umwete. Imana yacu nishimwe cyane. Igihe cyose utasenganye umwete, ntekereza yuko ntabwo bigira agaciro. Imana yacu nishimwe cyane. Mwibuke neza igihe ni Daniyeli arimo asenga ngo yatura ibyaha byabo, yamaze iminsi 21
asenga ariko kumusoma 21 ngo nibwo malaika ngo yamanutse aje kumubwira cyangwa se azanye ibisubizo by'ibyo arimo asenga rimana n'acyo nishimwe cyane bivuga ngo ugomba gusenga kugeza icyo uri musengera bibaye cyangwa se bisohoye ugomba gusenga igihe cyose navuga ngo nta kuvuga ngo ndasenga mu gihe runaka ngo hanyuma nibiti nazabireke cyangwa se bigende gutyo oya ahubwo ugomba kuba imbere y'Imana usenga kandi usabana n'Imana kuko gusenga niko gukura ku Mukristo niko gukura kumwana w'Imana kandi niho hari hishurirwa niho honyine tubasha guhurira n'Imana nkuko maze imisi tubiganiraho navuga ngo gusenga rero ni intwaro ikomeye ku Mukristo cyane cyane umukristo usenga ariko asengana umwete udacika intege udacogora udasenga kora ko habaye ikintu runaka ahubwo agasenga akumva yuko ari inshingano ziwe uwo muntu umuntu usengana umwete nk'uwo gusenga ko kugira umumaro uwiteka naberwe icyubahiro reka dusenga Imana n'ubundi bwirije ngo tumaze kumva muri kano kanya hanyuma turi kumuka barushaho kudusobanura kuko n'ujye wenyine ubasha gusobanura kandi agasobanura neza kurutuko umwigisha yasobanuye rero umwuka warakomeza kubaganiriza nkuko yabiteguye cyangwa se nkuko azi ibikwiriye imitima yacu imitima yanyu kugira ngo tubashe gusobanukirwa umumaro wo gusenga cyane ko dusubije baratubwira ngo gusenga kumukiranutsi kugira umumaro cyane yasenganye umwete ndakwifuriza gusengana umwete kugira ishyaka mu gusenga kugira ishyaka mu kubana n'Imana kugira ishyaka ryo kuba imbere y'Imana nta kabuza uzahagira umugisha kandi ntawugeze azi imbere y'Imana ngo ahave uko yaje ahubwo iyo uje imbere y'Imana urahakirira uhagirira ubuzima urahembukira urahakomerera Imana ihabwa icyubahiro urahatabarirwa Imana yacu nishimwe kandi ihabwa icyubahiro iyo uje imbere y'Imana ntabwo ushobora kwinjira ngo hanyuma ngusoke uko winjiye ahubwo hari umugisha uhakura reka rero dusenga Imana Mwuka wera w'Imana rushaho kudusobanura. Data mu izina ry'Yesu n'ubundi ndagushimiye kubwira ijambo duhaye muri kano kanya. Ndakwinginze kugira ngo reka utwigishe gusenga uko bikwiriye ndetse Mana udutere ishyaka udutere umwete mu kuzi mwiza wo kurushaho kuba imbere yawe byiringiro bizima kandi turusheho gukora ibiguhesha icyubahiro. Urakoze ndagushimiye kuko ugiye gukora ibidasanzwe kuri buri wese mu sinino jambo kandi ukagira ukuntu ryagura mu bugingo bwiwe ndetse rikaba ijambo ry'ubumara mu kuzi mwiza kuko ibiri yamwe ngo ntabwo ujya wemera ku ijambo ryawe ngo rigende hanyuma ngo rikare kubusa ngo ahubwo urarituma hanyuma ngo naryo rigasoza icyo waritumye. Rero shima kuko ugiye gukora imirimo n'ibitangaza biciye mu gusenga cyangwa se uko njya kutwibutsa yuko tugomba gusenga no kutwigisha ko tugomba gusenga mu kuzi mwiza hanyuma rugira neza buri muntu ari wese mana mvuze iryo jambo kandi umubere Imana ndetse umugeze ku rundi rwego mu buryo bwo kubana nawe icyubahiro n'ikuzo n'ikubuza ibi byawe ni mu izina rya Yesu Kristo nsenze nizeye amen. Uwiteka akomeze abagire neza kandi abiteho muri byose mwakoze gukurikira ikiganiro hari ibyiringiro ni ikiganiro bigezweho nanjye Ineza John bifurije umugisha w'Imana bifurije kurushaho gusabana n'Imana kandi bifurije gukura mu buryo bw'ugusenga no kubana n'Imana bifurije iterambere ryo mu buryo bw'umwuka bifurije kwaguka mu buryo bw'umwuka ndabifuriza ngo Uwiteka akomeze abiteho muri byose kandi nangwe musangize abandi buno butumwa bwiza nangwe musenga musengera umurimo Imana mwije akomeze abagire neza muri byose reka mvuge ngo amahoro y'Imana akomeze abane muri byose. Shalom, shalom.